ariko ararwanya urugamba n'ubu ngubu iyo bambwiye ngo umuntu agafite intambara mu itorero ndavuga ngo ezira intambara z'itorero ndazizi kuko sinabyemera kereka ari Yesu akambwira ngo uriya muntu yakoze gutya ntabwo nabyakira kuko ibyo bankoreyeho ni byinshi uzi bashinza bakashinza ndibuka abashumba bangahe babiri barambwira ngo sinya ngo sinya ndababwira ngo nago sinya haleluya ndababwira ngo nago sinya ngo urabisinyira ni nago mbisinyira ngo basinyira ngo sinyire yuko naza subira mu rusengero sinde ko nazongera gusenga sinde ko nazongera no kugira icumbi wanje kandi ntuzongera guhanura ntuze no gusengera abantu haleluya ntuzongera gusengera abantu icyubahiro ni cy'Imana abantu b'Imana ndange ndambwira ngo nago mbisinyira simbikora umwe arambwira ngo emera ubusinye na Yesu yemeye kubambwa nta cyaha yakoze ndambwira ngo sije wondi Yesu no sije genda ko Yesu yabambirwa abantu genda bambirwa ndi haleluya baramunzaniye bamaze kumutana ndamusengera korode yavumva yavuye Burundi yambaye ubusa agera mu Rwanda ya ari umusazi haleluya haleluya kuko ubwo kuvuga uwo nguwo impamvu mvuze uwo nguwo ni benshi nasengeye ni Kigali barahari n'ahantu hose barahari basazi nasengeye ni benshi cyane n'abandi rwa indwara zitandukanye ni benshi ariko cyane cyane kuvuga uwo nuko ariwe naboneyeho msa nkaho namuboneyeho umugisha namuboneyeho umugisha muboneyeho amahirwe haleluya ntacyo yampaye kuko kimwe nuko n'abandi bose nabasengeye haleluya Imana itaguhaye ntawaguha ariko wowe namukuyeho umugisha Imana ibituma Imana nanjye nitwa umunyamashengesho none ubundi ntariwe haleluya kandi twa umuntu ntariwe Yesu ashimwe ubwo korode baramuzanye namusengera mu byumweru bitatu yazanywe n'abayobozi abanyamudugudu bamugejeho nijoro abayobozi ba leta babikoze se bashaka ba leta mudugudu bari bizeye se ko Yesu akiza cyangwa kwari kugerageza bari ukumpima kugira ngo barebe bya bintu birimo kuvugwa kari ukuri barebe nimba koko nsenga cyangwa mbeshye nshaka indamu kuko bavuga ko nshaka indamu mu bantu kandi ntabyo mbakuramo noneho baravuga bati rero mu mujyana nakira turamya ko uramuntu akira turamuha ibyemezo ariko uwo Claude yari umusazi utembera hanze yari hanze gutya mu muhanda bati kandi nari nadakira uwo mugore nawe tuzamufunga tuzamugubuye nekeza ko njye gusengera aho kugira ngo mvuge ngo njye muri ADEPR njye gusengayo njye mu cyumba cyanjye mu nzu yanjye nkasenga ariko nago nasubira umva oya rwose Imana irabizi izi gikomeye nakomeretse izi umuruho naharuhiye nariza amarira menshi ariko uzi umuntu umwe yarambwiye ngo haleluya ngo wabonye kwinteramwe zisha abatutsi ngo nawe niko nzakwica haleluya ariko nukuri kose mbabwiza ukuri ndamureba ndamubwira ngo nago Imana izakumpa kuko naguza Imana nago Imana izemera kunyica ariko ndiho turahura tukaganira tugaseka kuko za ntambara ntago nkizifite haleluya mubwire ngo nari mfite iranga nari mfite rikomeye cyane irandi ndirimbo yaramfashaga we narwanye intambara nzize yo kwizera nari nzi kibitsanyo nabikijwe hasigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo iryo data yansezeranije ati ni naguze inzu ati siyo nzu imeze ite bakumva inzu y'ibihumbi 50 bakumva inzu y'ibihumbi 50 bakumva ntafite naho ndyama arambwira ati gye iyo nzu yawe n'abari abana bawe muryamaye ni inzu pe ni inzu y'ibyumba bitatu na salon nziza ni inzu nziza arambwira akora amafaka akora nk'ibihumbi 50 arampereza atakira nange ngufashe kugura bose ndagufasha mu kwizera nje nangiye nzu nandi nkoreko amwe 50 ndagiye ngeze mu rongo 50 n'umugore wa mucyo umugore wa mucyo yambwiye ati umugabo yagiye kukaza ambwiye ngo nkuzanire amafaranga ngo kuko
ntago ntago byashoboka atagufashije kwishyura inzu ati none rero ntaza kuyarya akira amafaranga yawe ngo nibaye 10 ayise ngenda cyangwa wa mugabo bazira wa wundi banzomera nkabukira ndaje ntibazira we inzu nayiguse ati nirebo numva aya mafaranga nayabonye kuko ntayakora mu ntoki bazira arayafashe ati giye nti ninde muntu wantanze kugura inzu yawe nindu ntanze nubwo nyine baragutanze mubwira bari bo yinjiye mu nzu aragenda zana azana 600 azanye 600 ati ndananye nyashyireho ubwo nakuyeho cya 1000 ndabana nahakanye yuko buya nuvuga ikintu ujye ugihamya imana yo mwijiri cyumve imenye ko ari ukuri kuko tubwize imana ukuri mfata cya 1000 ndavuga ngo 1000 nicyo kurahashye nicyo kugaburira abana ngenda bika 5 nakubita kuri abaye 15 yesa ashimwe amaze kuba 15 ndagaruka ndonya ndamuhanije bika amafaranga ko ngiye ninyege nzayari bika amafaranga bazarafata arayabika ngo byakomeje gutyo ngiye kubona mbona haje abandi bagabo bangahe nabo bari abadiyakoni baza kureba bari baje kureba ahantu ntaha hawa naguze baraza batari ko se nje ahantu twari tuzi ko natari inzu yumva 50 naho ni inzu ubwo bagiye ngo turaganiriye barashe bati nako twava muri inzu ntacyo dukoze ngo nabo bahise bansigira 10,000 ubwo amafaranga yatangiye kuza gutyo hahandi hari harangaye bendaga kunyubakira nene arahaguze 70,000 ndagenda amagurisha 21 umugabo ahaguze n'ubu n'injangwa arahari magurisha 21 ndaza nkubitaho haleluya amafaranga ubwo baraje amafaranga barashyitse 50,000 ndabibona ndishyura yesu ashimwe cyane nkimara kwishyura rero ubwo nagiye mu rugamba ne rwiza rwiza rw'itorero ubwo ndagambwa numva ko nicyo nabwiraga nago ndagana nago ndava mu rugamba narwanye narwo noneho nyimara kwishyura inzu ndwana urugamba rwiza noneho ndaburana we mbabwire naraburanye mburana mu itorero ndaburana mburana n'abashumba mburana n'abakirisitu umuntu akaza ati yavuze ko turi abarozi barandwanya ndarwanwa ndarwanwa noneho kandi ko ndwanwe niko yanziza yuzura abantu niko abantu buzura navuze ubutumwa nabwirije abantu itorero ndibyaza umusaruro ariko ntibabimenya ame nabyaje umusaruro ku itorero ya paruwasi hariya mu Rutagara mbyaza umusaruro ku ishimwe kabarondo mu mujyi bamwe abaje ba kabarondo nkabwira ni igihe cyo gusenga hariya haruguru abandi mugende musenge hariya nahabyaje umusaruro ariko ntibamenya yuko mbyaza umusaruro haleluya ndarwanwa ndarengana amena ndarengana ndengana ntazi ibyo ari byo abaza bakampimbira ibintu ngo navuze reka nkubwire barashingira bashingira impinja umuntu akaza arwaye haleluya akaza ari umusazi haleluya yesu mbabarira akuye ngezaho ndababara cyane bante igikomere ntazakira igikomere ntazakira ku mutima wanjye sha bashingira impinja ndibuka ari umusore umwe bashingiraga we bamubaza bati ngo mwarabivuganye akababwira ati icyo nzi ni uko yansengeye imana imana ikankorera igitangaza haleluya barabakingira barabakiye bakingiye witwa Bienveni bashingiye witwa Seri Seri we nababwiraga yuko yari afite kwa muganga bari bamubwiye ko nuza ikifuye cyabaye ibisebe musengera ngenda mufashe bashingira witwa Madudu wo kwa Manihura barashingira baba we ndi umuntu w'Imana nkorera Imana mvugana n'Imana mbana nayo ariko Yesu yangiriye neza haleluya ariko Yesu yarandinze abajyaga babihanura bagamba ngo ndifuza ngo ndararikira ngo ndafite amarari babihanura muse niba bagarutse barabyara abamwe barabyara abandi bashaka abagabo ariko do ndi umuhamya wo kubihamya ndi umupfakazi wemeye umugabo umwe Yesu haleluya haleluya nemeye umugabo umwe Yesu Yesu ndamwemera Yesu antunga Yesu arangabura Yesu aranyambika Yesu amen angezaho ngezaho Yesu ashimwe cyane ariko urarwanya urugamba n'ubu ngubu iyo bambwiye ngo umuntu agafite intambara mu itorero ndavuga ngo intambara zera atoro ndazizi
kuko sinabyemera kereka Yesu akambwira ngo uriya muntu yakoze gutya ntago nabyakira kuko ibyo bankoreho ni byinshi uzi bashinza bakashinza ndibuka abashumba bangahe babiri barambwira ngo sinya ngo sinya ndababwira ngo nago sinya haleluya ndababwira ngo nago sinya ngo urabisinyira ni nago mbisinyira ngo basinyira ngo sinyira yuko nazasubira mu rusengero sinde ko nazongera gusenga sinde ko nazongera no kugira itumbi wanje kandi ntuzongera guhanura ntuze no gusengera abantu haleluya ntuzongera gusengera abantu icyubahiro ni cy'Imana abantu b'Imana ndange ndambwira ngo nago mbisinyira simbikora umwe arambwira ngo emera ubusinye na Yesu yemeye kubambwa nta cyaha yakoze ndambwira ngo sije wondi Yesu nose genda ko Yesu yabambirwa abantu genda bambirwa nde haleluya ndabyibuka umugore umwe mu bagore bari bandize ari abantu bagera kuri barindwi nzira ngo ndazira ngo ndarabahanuye ngo narabahanuriye urabyumva neza abahanuriye iki ngo nabane ngo nabisa barozi ngo navuze ko ari abarozi ariko ndibuka haleluya mureke mbivuge kuko byarabaye ni ibintu byabaye ndibuka abagabo babiri bavuye hanze amen haleluya ndibuka muturutsa na Rubeni niwe bandenganuye baravuga babaza umugore umwe doroka zamaze batari ko doroka nimba je warabihanuye ubundi tuba ni wacu murenge wakoraga iki batwika babatwikira jewe yarahari ese babaza umusa undi mugabo nawe bamubaza bati niko iwanyu koko iwanyu ibyo bakoraga nago mwana nago bava ka umuko niko niso aranje aravuga ngo njewe data ni mubi koko pe yari mubi ni mubi cyane ariko ndagira ngo jewe nago njewe icyo shaka ndagira ngo mu musabira imbabazi bati none se mwaje kwindiki yesa shimwe cyane ubwo baramubaza bati umupasteri umwe aramubaza ngo none se waje kurega iki bashaka kuye ngo babandikire manyorize polisi ngo turabandikira mu mujyane polisi ajye kwerekana ubwo burozi yahanuye yabahanuye agenda bwerekana arangije aramubwira ati ubwo burozi njewe nago naje kumurega ngo mu mujyane polisi naje ngo mu musabire imbabazi mutwunge haleluya jewe naje ngo mutwunge jewe yambyarira umugore umugore wange abyaye bari kumwe jewe yancurikirije umwana jewe yandereye abana jewe yabaye nka mushiki wanjye nubu arahari gacuruzi n'umunyamurenge yabaye nka mushiki wanjye ntago namujyana polisi nagira ngo jewe mutwunge ntamuze ngo mutwunge ntago naje kugira ngo mu bigere hano birangije barangije nibwo banditse bavuga ngo turaguciye tuguciye mu itorero tuguciye ni wawe ntuzongera gusenga haleluya ariko nago bari baciye imana nago bari baciye imana yo mu gihugu cyo mu ijuru imana yampamagaye imana yanshyizeho ubwo nyuma y'icyo gihe nanone ntago nzibuka ntago nzibagirwa muri iryo joro naburanye ibyo bintu mborana nabyo ntago nzibagirwa ko icyo gihe bwakiye tugatora perezida bwakiye dutora Kagame noneho umushumba Karangwa amen nabyo ndabivuga pasiteri Karangwa niwe wavuze ati ntago nemera ngo giye mu muhagaritse mute ese jyewe nimbarayobye wakuye mu muvangurire ahubwo muramuyobya ari mwebwe ese nimba jyewe yaravangiwe agahantu abantu ko ari abarozi mwaramwegereye ku buryo mwajya kumuca ari ndababwira ati ariko nsanzwe ngiye nageze hano kuri uyu musozi nsanga mwese muri abarozi nahasanze abarozi benshi bimwe tubitoragura hano mu rusengero mwabitaye mu rusengero abandi bahora barimo turimo kubasengera hariya babarozi ahubwo ati njyewe kuko ngiye maze kumubona kuva ngeze hano kuko maze kumubona wari umushumba mukuru kuva maze kumubona nasanze njyewe mwarambwiye ngo njyewe ngo urabeshya nsanga muvuga ngo ntasenga nsanga muvuga ngo ibikintu byako namaze kumugenzura nsanga arasenga noneho rero njyewe nimba ari uguhanura nusha kuzahagara hejuru urusengero ubahanurire bose ubabwire batihane batihana bazarimbuka ubwo umugabo mbohora cyo bari bampagaritse
Pasteur Karangwa Imana izamuha umugisha kuko yarandengeye keje kandi sije genyine agiye arengera burya mwitorero habamwe abantu barengana umuntu bakamurenganya umuntu bakamuhohotera umuntu ugasanga bamuvugiyeho ibintu bitigeze kubaho aye data we usemba bwire nguke jewe nararenganye ndenganya mwitorero kandi bakaje bamvuga ibintu ntibamenye ngo uri umuntu atahaye uri umuntu abaho gute uri umuntu tubona kurebaza kugira ngo bandenganye nta mwenda ngira no gukaraba sinkaraba haleluya nibazisabune nyikuru ariko bakaje banze bati avuga gute afite intera hamwe asengera kandi ntabizi nizo ntamwe nanazisa ntazi byari byo urumva ariko icyo gihe ndibuka ko nyuma yaho bongeye bate tugiye kumureka yesa ashimwe bati tugiye kumurega afata abantu hagashyira mu nzu abana kaboha ngo nabasazi kandi abese ako Yesu ajya arenganura abatagira kirengera Yesu yarandengiye nawe aho hantu amen haleluya ndabyibuka umugabo mu myaka yanza umudugudu arambwira ati rero bakureze ati ibintu babikizwa n'iki ndabwira se uragira ngo ngire gute yayoboraga rero umudugudu arambwira ati rero bakureze kandi ubwo bakureze ntabwo nzi ukuntu rubibikire ati bari bava gufata abantu ukababoha kandi ngo zaracitse ntabwo se munyaka ya kiyebaza nyumusazi ameze nabi cyane nta kindi kintu wamukorera hakurya ngo yapfumura yica umwana w'abandi uramuboha wamara kumusengera amara gukira bakamubohora hagakira kandi barakira ati ubwo rero niko bimeze ubwo baragiye bati tugiye kumurega banjyanye mu kagari haleluya ariko mana yanjye imana yarahabaye marangije bati rero mufate uriya mugabo Claude yesu ashimwe nyine wari wataramye amazina ko nyine ndavuga Claude kuko twamaze kumenya ko ari Claude n'ubu ngubu ejo muri twaravuganye harimo kumbwira ati nabonye buhamya bwawe ati numva ndagukumbuye numva ndagukunda ati numva ntangire kuguhamagara umugabo baramunzaniye bamaze kumutana ndamusengera Claude yavuye Burundi yambaye ubusa agera mu Rwanda ari umusazi haleluya haleluya kuko ubwo kuvuga uwo nguwo impamvu mvuze uwo nguwo ni benshi nasengeye ni Kigali barahari n'ahantu hose barahari basazi nasengeye ni benshi cyane n'abandi rwa indwara zitandukanye ni benshi ariko cyane cyane kuvuga uwo nuko ariwe naboneyeho msa nkaho namuboneyeho umugisha muboneyeho amahirwe haleluya ntacyo yampaye kuko kimwe nuko n'abandi bose nabasengeye haleluya imana itaguhaye ntawaguha ariko wowe namukuyeho umugisha imana bituma imana nanjye nitwa umunyamashengesho none ubundi ntariwe haleluya kandi nitwa umuntu ntariwe yesu ashimwe ubwo Claude baramuzanye namusengera mu byumweru bitatu yazanywe n'abayobozi abanyamudugudu bamugejeho nijoro abayobozi ba leta babikoze se bashaka ba leta mudugudu bari bizeye se ko yesu akiza cyangwa ko ari kugerageza bari ukumpima kugira ngo barebe bya bintu birimo kuvugwa kari ukuri barebe nimba koko nsenga cyangwa mbeshye nshaka indamu kuko bavuga ko nshaka indamu mu bantu kandi ntabyo mbakuramo noneho baravuga bati rero mu mujyana nakira turamya ko uramunakira turamuha ibyemezo ariko uwo Claude yari umusazi utembera hanze yari hanze gutya mu muhanda bati kandi nani nadakira uwo mugore naho tuzamufunga tuzamubaza ariko ubwo umuntu yaraje baramunzaniye bamungezaho bigejeje hashize ibyumweru bibiri n'igice umunsi umwe ndagenda kuko nabonaga bitagikunze haleluya isaha y'imana n'uburyo yari ntazagira umuzakubeshya ngo njyeho ndasenga ngo imana ngo mfite imana ikora gutya ngo ndasenga gutya woya n'usenga ntazi igihe imana ikorera imana ishobora gukora nijoro wiriwe usenga imana ishobora gukora ejo wariwe usenga yesu ashimwe ahubwo icyo ngombwa ni ukwizera ugategereza amena noneho turasenga kada birushije kuko hakaza abandi abo nsengeye bamwe nkabona barakize basigaye gutya ngeze ndavuga nti noneho ngiye kwa mudugudu ubwo yari abaza batwara umuntu wabo niba afungwa haleluya kuko ntiyaryaga
ntiyanywaga yaranze kunywa kanga kurya byose arabyanga kandi ngo yimuriho noneho ndakenda kandi ni kizamini bagushizeho ari kizamini ndi mu bizamini ariko mwabizi ubwo ngubwo igihe nakoze kizamini cyo gusenga cyo naragikoze rwose mfite n'abantu babyibabihamya twabanaga twabanagaho ngaho haleluya harimo umugabo umwe nawe buriya ishyereza muzamubona cyige twasenganaga yishakira urubyaro byaragafusha abana haleluya hari undi nawe twasengaga yishakira umugore amen amen abantu nabo bukintu bamfashije nabo imana izabaho umugisha ikintu bamfashije bamfasha kufata abantu bagafata babasazi bakababuha amen noneho nange nkakora akazi ko kubasengera bagakira nabo icyo kintu bari baritangiye ariko nabo barashubijwe kuko bahavuye umwe mugabo yavuye abonye abantu niyo ngiye gufusha marambwe ngo nkuye urupfu ubarahari amen haleluya haleluya uwo ngo nawe yabonye umugore yarashatse nta kibazo barashubijwe Yesu ashimwe cyane noneho birangije nafashe inzara njya kwa mudugudu ubwo urumva za ntege nkeya nababwiye gucika intege ndagira ngo ngire inama abantu ntugacike intege bigumamwo utegereze amen wicika intege wirambirwa ngo ibi byananiye ngo ibi ntibigikunze ngo ibi ntago ngo niba ari we Mana oya uko Imana itarambirwa nawe tegereze Imana ntirambirwa noneho gye naragiye ngera kwa mudugudu amahirwe njye ngeze nsanga mudugudu ntahari amena nsanze mudugudu adahari nsanga umugore mbimuganirizaho n'umuntu yananiye ndabona byanze arambwira ati segiye kuba ari bugufunge ati ko nabyuje kuba ari bugufunge ati nadakira ibyawe birarangira nino bashaka banjyana mu gihe mudugudu yaraje aturutse hari umurebye ntidore mudugudu ahubwo araje twamunya akayanza rwose n'ubu arahari Rwamagana aturutse haruguru nyumva muri ba bana nasize mu rugo barampamagaye bati gye wowe bati tebuka haleluya bati tebuka rari yaranyoye akore ku munota wa nyuma ya zero Imana irakora Yesu yabonye yanze ku izina rye rituko ntabwo Imana igisebo ntabwo igisuzugurwa nk'uko abantu babizi nk'uko abantu babyibwira ntabwo ariko Imana yibwira kandi uko abantu bibwira ntabwo ariko Imana yibwira uko abantu batekereza ntabwo ariko Imana itekereza Yesu ashimwe cyane nahise ntera haleluya muri mpagaze mu mbuga y'uwo muntu nateye haleluya gatatu nitera hejuru umunyaka yanzara atatigiye ati noneho se kandi bigenze bite nicaceka byihorere nibyihorere ubwo nahise nshaho nirukanka nta kumusobanurira nahise nirukanka umugore nasubiye amubwira mpita ngenda ngeze mu rugo nsanga arimo ararya nsanga aranywa ba bagabo bamubohoye aricaye arimo arabaza ati ubundi hano naje hano gute haleluya abandi bati se ubundi iwanyu ati wacu nzi ko ari Burundi ahanga muri iyi nzu ni kwandi yavugaga ikirundi n'ubu baravuga ikirundi nuko sinzi niba riri harya watubwiye ngo mwaravuganye vuba cyane nomero ye rwose Riyani mbeshaka kwayifite noneho arangije umugabo abarakize amaze gukira ubwo nyuma yahaza n'abandi ubwo rero nyuma yaho nibwo umunyaka yanze yaje aramubona bamaze kuza kumubona bati tugende tujye gutanga raporo y'uko umuntu yakize turagenda tugeze haleluya Yesu ashimwe icyubahiro ni icy'Imana tugezeyo akagari karanyandikira ariko urabyumva neza mudugudu yanyandikiriye aho ngaho baba gitiva abwiye mudugudu ati hita umwandikira amina ko tumwemeye ko ari umukozi w'Imana hasengera abantu bagakira aranyandikira andika amaze kwandika akagari karasinya gateraho ikashe njya mu murenge barasinya bateraho ikashe haleluya amen oh haleluya Imana yo mwijuru rutabura uko ibigenze ndaza ndagenda njya noneho ndagenda njya mu itorero murabumva ya Mana njya mu itorero ndagira negera umushu negera mwarimu ndabimwereka mwarimu ati dorere none si ubundi ibingibi ati banza ugende ujye kugisha inama umushumba ndagiye ngezeyo ngiye yarambwira ngo
ngo senge ibingibi ngo ari gihe ngo umuntu ngo abangagira impano ngo eje kabirarangiye ngo ibingibi rero ngo byo kubaho ngo bakwandikiye ngo nduva rye ntazi ibyo ari byo ngo gihe rero ngo nago bingiye nabijya mu ndagaruka ngera kwa mwarimu mwarimu atari ko subundi leta irakwandikira abantu banje kukwandikira haleluya icyo ni kimana atuva rede inama cyo mu aranyandikiye ahubwo aranditse arase arasinyiye ngiye mu badiyakoni abadiyakoni baransinye nta n'umwe wasigaye haleluya barasinye bamaze gusinya nshubije kwa pasite nshubije abonye ukuntu bansinye bose nawe arasinyira maze kunsinyira ubwo ndabibana maze kubibana wowe wagize ibipapuro ni ku rwego rw'umurenge bikwemerera kuri umunyamasengesho usengera abantu bagakira abarwayi barakira abanyabibazo bigasubizwa intambara zikurwaho haleluya bara barabyemeza mbaho nga mfite ibyemezo byanjye biteye bikashe nyuma yaho sinzi ukuntu byagenze maze ntabwo ubungubu nkibifite ariko nabwo kugira ngo sinzi kubyambura gace nuko nari maze kwinjira mu gipasiteri ubwo noneho urebye no kugira ngo mbe pa no kugira ngo mbone ibyemezo by'ipasiteri nakoresheje ibyo noneho ubwo ngubwo ndagiye mbaye gutyo ngo noneho biratangira birazamutse neza kundwanya mu itorero ngira intambara mu itorero bararwanya cyane wabambeshera ibyo nakoze ibyo bambeshya ngo nahanuye nahanuye bambeshya ngo mbega ibintu byinshi ariko ndanganamba mu itorero ntegereje iki ijambo rya nyiri ijambo haleluya nimba ufite intambara mu itorero guma mu itorero wifa kuvamo utarabona ijambo rya nyiri ijambo nagumyemo ariko kugeza igihe Imana imbwiye ngo noneho igihe kirageze amen Imana irambwira ngo igihe kirageze cyo kugira ngo ubutumwa bwawe butambuke ubwirize n'abandi bataramenya Yesu ashingava ngo zabibwiriza gute Imana yacu ni nziza Imana yabanje nyiza muri ba pasiteri babandi bandwanyije ibaciyemo iberetse ndi umushumba iberetse ndi pasiteri bakajya baza batakusege ko twabonye uri pasiteri uzayoborera ninde uzakwimika niriya torero izakwimika nanjye simbizi ntabyo narinze ariko tubwire wari wowe ufite aya mashuri baguhanuriraga ko uzaba pasiteri umuntu nkawe w'ayo mateka byavuye njyewe rero nta mashuri mfite haleluya ubu rero kubikubwira biranditse ni birebire amen ni Yesu gusa yaranyigishije nzaranyigisha kandi Yesu arambwira ati njyewe nzabana nawe mu nzira zawe zose nzabana nawe haleluya Yesu asanze mu nzuzi noneho naba nasenga nanjye nkihanurira ariko nakwihanurira Imana ati nzakugirira neza nkajya mbona abantu nyobora abantu nkabona mfite umukumbi munini nkabona mfite abantu benshi ariko nkibaza se abantu zabayobora ryari bizaba gihe ki ntabwo nari mbizi Imana tuzayobora abantu nkabona ndabatiza nkabona ndasezeranya avuga se ibingibi nzabikora gihe ki bisi ibingibi nzabikora ryari kuko nabaraga itorero ndimwe ADEPR nkasanga ko ADEPR ijya imika abagore nta mupasiteri umwe muri ADEPR nkibaza ku rero nzaba pasiteri bikancanga ariko Imana burya yari ibizi icyo Imana yavuze ntigihera Yesu ashimwe cyane noneho rero nari mfite muri jyewe hari indirimbo najyaga nkunda cyane ndirimbo ivuga ngo narwanye intambara nziza yo kwizera narinzi ikibitsanyo nabikijwe hasigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo iryo data yansezeranije ibyo nakumva binjemo gutyo nkavuga ngo ariko hari icyo Imana yansezeranyije hari icyo Imana yavuze nanjye nzarwana iyi ntambara nyirwane kwizera ndindira icyo Imana yavuze gisohore haleluya
ndimo ndagira inama rero abantu bahura n'intambara mu itorero akageragezwa ngo jyewe ngo ndabona abivamwo ngo jyewe nduva nshitse intege ngo jyewe ndanabirambiwe cyangwa agashaka no kurwana agashaka no gutongana kandi burya ari igihe kiba ari igikarayike haleluya harya cye ni igikarayike nakigume akarangwe akarangwe ariko namara gushya neza imana izaba ngo narakwemere kanze nkwemeze babandi haleluya nago nari nzi neza yuko nukuri koko kandi babwiza ukuri nago nari mbizi cyo kuzava ngo zaba pasteri ngo zaba iki ntacyo nari nzi ariko imana yari ibizo bizaturuka kurere giye cyarageze sa ntambara zose uko ngeragezwa uko nukwa nanatwaga ndumva bakankoba ndeba bakamvuga nabi ndeba bakankobera mbireba ngamwe bimwe nka naceceka bambwira wanjishiwe wa muswa we iki nibiki bakabimbwira ndeba bamwe ndanabazi ndabazi rwose ndibuka hano mu pasteur umwe haleluya umwe rwose ntago namuvuga ariko nimwe nabo nimbivuga ndakabyumva azaba ati nakoze ikosa yarambwiye ngo jyewe genda uzagende ubwire imana wibwire ngo wa mana we urumva imana yanjye uzabwira iyo mana yawe si yabandi ni yanjye nihari haleluya uzagende ubwire iyo mana yawe wibwire ngo warambeshwe nemera kubeshwa noneho ntuzongere kumbeshya uzagende ubwire iyo mana yawe gutyo warambeshye nemera kubeshwa kuki imana ikubeshwe iyo mana yawe ikubeshwe ukemera kubeshwa twego dusenga imana itabesha ariko yawe irabesha ko yambwiye ndavuga eh nta kibazo haleluya ariko umuntu umwe mudiyakoni umwe aza kumbwira arambwira ati rega impamvu akubwira kuriya ati ye atubwiye ngo mureke tuguhagurukire tukurwanye ngo kuko arabona impano ufite ishobora kuzagukiza ngo impano yawe izagukiza ariko akambwira ati uzaceceke nigeze se ndavuga icyo kwibyo nsanzwe mbizi ko wabimbwira numva ntacyo mvuga haleluya ariko Yesu yarahabaye amen Yesu wampaye impano ntabwo nayihawe n'umuntu ni imana yaje yitereka muri nde icyubahiro ni cy'imana ariko imana igirira neza imana iramfasha igihe kiragera imana irambwira ngo rero ubu noneho igihe kirageze kugira ngo uhaguruke noneho ujye kunkorera neza amen imana irambwira ngo iryo ryari ishuri warimo kwiga haleluya none rero amashuri yawe urayarangije haguruka ujye kunkorera neza mbanza kubininira numva ntibishoboka ndajya gukora iki ndajya gukorera hehe nibiki se njya gukora ariko umunsi umwe nyereka ikintu gikomeye cyane ngiye kubona mbona ndi mu rusengero niho nari naraye ngiye kubona mbona hari uruhande rw'inyuma gutya mbona hari ingoma nini cyane ingoma nini cyane ngiye kubona mbona mfashe umurisho njya kuyivuza umuntu araza arayikubita akubita intoki zanjye umurisho uratakara ndongera ndawufata ndayivuna nayivugije inshuro gatatu ku inshuro ya kane haleluya haleluya umuntu araza arambwira ngo yikorere tugende amen amen ngo yikorere tugende ingoma ndayikorere icyubahiro ni icy'imana nubwo abantu bazi ngo nariyoboye ntabwo niyoboye ni imana yanyoboye ni imana yanshoreye iranjyana haleluya irambwira ngo jyana iyi ngoma ntabwo uyisiga iyi ni ingoma yawe yijyana ndayikoreye ingoma nini cyane nsohoka mu rusengero nkomeza mu duturusi tuhari ndakomeza nkomeza umuhanda uzina haleluya ukomeza urusera ngo nivuge nta ntabwo wamenya hariho nakomeje urusera ndakomeza urusera n'ingoma nyikoreye ndamanuka no ku giparara haleluya ndaza ngera stop imana irambwira ngo uhagarara icyubahiro ni icy'imana imaze kumwira ngo uhagarara aho ngaho uwo muntu twari kumwe arambwira ngo uhagarara arambwira ngo rero aha hantu amina ugiye kuhavuga ubutumwa ugiye kuhabyaza umusaruro hagiye kuvuka impinja nyinshi ndavuga ngo rema ndavuga ngo ni nari mu mwuka kandi ngo nari mu rugo rusengero niho nari ndyamye aramwe ngo ahantu ugiye kuhabyaza umusaruro kandi uzabona hagiye kuvuka impinja nyinshi uzahakorera umurimo ukomeye kandi ngo aha hantu nzahakurindira amen haleluya burya iyo ikintu ngiye kubabwira nkabwira abantu turi abakozi b'abandi twebwe turi abakozi haleluya imana yarambwiye ngo wowe uri umukozi ugiye gukorera abantu benshi icyubahiro ni cy'imana irangije ngiye kubona mbona agasafuriya mbona ndi mu gikoni imana irambwira ngo waje gutekera abandi bateka ujye uteka ugaburira abantu
cyubahiro n'ikimana ndavuga ngo se nzajye mpembwa iki nzajye mpembwa Imana irambwira ngo uhembwe udahembwe kora kuko uri umukozi w'abandi ndashaka kubabwira rero ngo twebwe turi abakozi babandi yaba ari umukire yaba atari umukire uri umukozi w'abandi icyubahiro n'ikimana turi abakozi niyo mpamvu tugomba kugenda twicije bugufi twe n'imbuto duciye bugufi kugira ngo icyubahiro cy'Imana gishyirwe hejuru Imana izina ryayo rishyirwe hejuru Imana ihimbazwe haleluya icyubahiro n'ikimana Imana irambwira ngo ugiye kuba umukozi w'abandi ugiye kuba umukozi haleluya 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 ndangije mba mbivuyemo ndavuga ngo ibintu mbonye ni ibiki icyubahiro n'ikimana sinzi ukuntu nasohotse gatoya mu gitondo umupasitori wari arambwira ngo jye nakubonye mu itorero nakubonye mu itorero hari itorero rinini cyane ruti isoko rya Kabarondo mbona hari umuntu muremure yaje nabonaga ngo ari umuntu udukuriye twese ari umuntu udukuriye atije ko nambona gufasha kuboko arakuzamura azamura kuboko kwawe aravuga ngo mwamubonye mukabarisa twamubonye mwamwitegereje ngo twamwitegereje ngo mumute ngo mumwitegereze kuko ibintu ngiye kumuvugaho byose bizamusohora adantasize na kimwe ko ndu witeka imana imugiye kumuha amasezerano kandi sezerano ngiye kumuha bizasohora mwese muri rero ngo ndangije ngo ahita gutambutsa akwicazanye n'abashumba umaze kwicara n'abashumba ngo mugere twose ngo nabwa abantu bose biyamirire bose biyamirira ati umugore barankumanza arambwira ngo nibicurimo ati mba mbivuyemo ariko ndakubonye neza nawe yari yamiraga muzo ati ndakubonye neza kuko nabonaga abantu bose bishimye bishimiye uburyo wicanye n'abashumba ati imana yambwiye ngo uri umushumba ati yatura umushumba ni none se nago muzi yuko ntego mana ni se yagiye sindo umushumba sinsangira abantu bagakiza bagakira abandi bagakizwa n'umujya mu babatiza hanga ati oya ibyo nabonye si ibyo ati si ibyo Yesu ashimwe cyane ubwo muri iyo minsi rero niho umwuka w'Imana yambwiye ngo iyi nzu ishyire ku isoko sinibwo sinari nzi ngo nzagira Imana yambwira ngo iyo nzu yishyire ku isoko ngo yayindi y'ibihumbi 50 ubwo inzu yishyize ku isoko icyubahiro ni icy'Imana zimaze kwishyira ku isoko nayigurishije miliyoni na 200 mbabwire rero mbabwize ukuri mujye mva umuntu ubyumva ahagara atafite inzu asenge cyane amen udafite inzu asenge cyane umuntu uzabye ibi bintu yanambe ku mana ibyo mvuga ndavuga ibintu bifatika ndavuga ibintu biriho ndavuga ibintu bingaragaza bitari ibintu bitari bya biri kuvuga ngo imana yagize gutya kandi bimwe rimwe rimwe bidahari mvuga ibintu bifatika kandi bifatika bigaragara abantu bazi haleluya hey na urabizi yesu ashimwe cyane amen yinzu maze kuyinzu murebiye yabyawe n'inzu y'ibihumbi 50 iyi mureba ndimo yabyawe n'inzu y'ibihumbi 50 haleluya yesu ashimwe haleluya amen icyo rero ni cy'Imana njye wenyirebo nyibona nk'itaje yo nyirebo nyibona ari inzu yamanutse mu ijuru inzu nagiye ya yindi nayo gushimwe ibihumbi miliyoni na 200 yaya amafaranga niyo yabyaye iyi nzu niyo yayubatse anaraje mpagura ikibanza nta nzu irimwo ndagura ndubaka haleluya ubwo rero ubwo ni ubuhamya ngiye mbabwira abantu batagira amazu batagira aho bataha haleluya bakomere mwabwira abandi bari mu itorero bahura n'intambara bakwijujuta gukomera ku gikarayi cyawe ukarangwa komera bakutuke bagucire bakubeshere bibi bazaguharabika bazakubamba haleluya ariko Yesu azakubambura umunsi umwe Yesu azakubambura ijya gikure Yesu azagutabara haleluya ubu ndagiye mabwira ngo ibyo navuze muri iryo torero ibyo nabahanuriraga aborozi batajya ku karubanda bagiye hanze Imana yabataye hanze amahirwe ngi batanari yimukiye nta kiri muri rya torero kandi byo waje kukwimika bitemewe byaramunaniye icyubahiro ni cy'Imana uravuga iki ndangije bangira umushumba uhagarariye burasirazuba bwa Kayonza
Yes, ashimwe. Hallelujah. Ubwo nyine kuko wende iwe yari umushuma nyine ngenda mushyiraho na wa wundi rwose nabo nagendaga mbashyiraho. Hallelujah. Noneho icyicaro kigiye kuza kiraza cyicara hano. Hano habariho ku cyicaro. Itorero ryitwaga nguki? Ryitwaga ubumwe na Kristo. Maranatha. Ryitwaga Maranatha. Birangije ubwo nawe atangira ibyo kundwanya. Ati ntabwo bishoboka. Hallelujah. Agiye kubihinduza. Bati ndeka ntego bibaho ubwo byararangiye, byarasohotse, byararangiye. Ubwo nawe abiri mu nyobi yarazaranyimika. Amaze kunyimika nyimikana wa wundi jini. Haleluya. Ubwo jyewe ugoronje nabaye umuvuga butumwa ngiye mbaye pasiteri. Tubaye ubwo baranyimitse abantu maze sukuza. Urebu narabatije. Nabatije abantu benshi cyane. Benshi umva benshi. Mbatiza abantu benshi. No kuse narasezeranyije. Ibyo Imana ikora. Ubu ndi pasiteri wasezeranyije. Nambika abageni. Hallelujah. Kuko Imana yari yabivuze. Imana yari yabivuze. Iki Imana yavuze. Kabarisa wa ya mateka uryo utaruzwi n'abantu. Mukabarisa Jean utaruzwi. Mukabarisa Jean utaragiraga umwenda wo kwambara. Mukabarisa Jean utaragiraga icyo kurya. Mukabarisa Jean akaba ari mu nzu y'ibyumba bitanu. Yaramenye inzu y'abandi kugira ngo abone hakira abantu. Hallelujah. Baranyirukanye mu rusengero ndaza mwabana. Yesu ashimwe cyane. Ariko ubwo inzu ndi mu nzu y'ibyumba bitanu. Yesu yabigize neza. Birangije. Ubu rero ubu kwa pasiteri gutyo. Ejo bundi aha ngaha. Ibintu ubwo wa mushumba kuko nyine uva kare wari unkuriye. Yazaga ariko n'ubundi icyicaro kiri hano. Nawe ari i Kigali. Imana itangira kumunyerekaho. Imikorere ye imibereho ye. Haleluya. Burya ndagiye mubwira ngo utagira amaso y'umwuka. Umuntu utagira amaso y'umwuka ntabwo aba ari umuntu. Apfa ahagaze. Yesu ashimwe cyane. Uduhuze uko udafite amaso y'umwuka. Ugerageze ushake amaso y'umwuka. Kuko mbere na mbere ugomba kubanza ukamya ngo uriya muntu dukorana arinde. Ese umuntu dukorana asikora ate? Ese umuntu dukorana ni umujura? Ese ni umusambanyi? Ese n'umwicanyi? Ibyo nabyo ugomba kubanza ukabisengera Imana ikaguhishurira. Imana itaraguhishurira rero. Uramenye wifa kugenda ukubonye. Yesu ashimwe cyane. Ndangije ndavanga umva rero. Ubwo maze kumubona neza namubonye neza mbona imikorere ye mbona yari umugabo ufite umugore mbona imikorere ye ndiba ndavana ngo nzakurana nawe. Ntabwo nzakurana n'abantu badakijijwe. Umuntu udakijijwe yagutaba umwobo. Umuntu udakijijwe ntacyo yakumare, ntacyo yakungura. Haleluya. Uretse kuzagukurura akazaguta mu byaha. Ndangije. Ubwo nabo nkamubwira ariko nakubonye gutyo. Nabonye ugenda gutyo. Nabonye ukora gutyo. Atari ko wate oya, ibyo byose ate oya. Namubwira ni oya, nabibonye. Ahubwo wihane. Nutihana rero ubwo ngubwo ni ukurimbuka bizaza. Kandi uzahura n'ingorane. Kandi uzazerera. Amen. Umunsi umwe Imana inyereka neza. Imana dusengera avuga. Ni Imana ivuga. Ni Imana ikwereka ikintu kikaba ari ukuri. Niba uri umusenzi usenga neza. Uzabibona. Imana bukeye inyereka. Yicaye hasi. Yambaye ikabutura. Yacitse hagati y'amaguru. Imana imunyereka yicaye hasi mu itaka. Nanjye nkajya ndwana no gutanya amaguru ye ngo mwereke. Ubu nta soni. Ukwiye kuba umeze gutya uri umushumba w'itorero uyobora itorero. Haleluya. Uyo muntu uyobora itorero asa ati akora ibi. Arangije arambwira ati njye kubona mbona arambwiye ngo jye ngo noneho ndeka ndaguhariye itorero ijyanire. Ndariguhariye. Itorero ndariguhaye ijyanire nta n'icyo nzakubaza. Ariko ndeka. Bivamo. Ndavuga nti nubwo ndagufatishije. Bukeye aje ku itorero. Turaterana ndamubwira ntako ari ibintu nakubonyeho yagiye atavuze twagiye kubona tubona yuriye imodoka yagiye ndavuga nuko bitangira ubwo ntirukanse mu bindi bintu byinshi cyane nagiye mubonaho nahise nandika ibarwa
imusezera kanseze yatanyirukanye kende giye wamwanditsi barwa ndagenda ngo hari mwarimu ubwo ngoronjine we nawe twa tumaze gutandukana nawe yarimo gushakisha kuno bajya gufunda indi torero ariko baryita rya rindi ngo nange bampiriki nange ndugo nawe namaze kumu namaze kumuhagarika mubwira nti nimba utemera kubireka ibyo urimo ndaguhagarika ati umpagari niwe wari mukuru giye nari giye buryo nti wari umushumba mukuru muri aho uhagarariye akarere ka Kayonza. Hallelujah. Hallelujah. Noneho ndamubwira numva rero emera tugendane tukijijwe. Nyuma tudakijijwe nago byemerwa. Wa mugabo ndamuhamagara ndabimubwira ko mwarimu we muhagaritse kubera impamvu yuko ashaka kugira ngo ajye gushinga itorero kandi aryita Maranatha. Arambwira ati ategiye nti wabibwiwe niki ni nabimenye. Ati harya narakubwiye ngo ngurasenga cyane. Ati nagerageje iryo torero kurizana I Kigali ngo icyicaro kibi Kigali birahananira biranga. Ati none wamaze no kumenya ko Ronjine nawe agiye gushinga irindi torero hafi aho kuki ni iki cyakubwiye yuko ashaka kurishinga akaguhirika wabibwiwe niki ni nabimenye Imana asenga yabimbwiye mukozi w'Imana ubana n'Imana itavangirwa Imana itavangavanga Imana ititeranya amazina iyo niyo Imana nkorera yabinyeretse rero. Arambwira ati ye ni ariko ko numva kuzakorana nawe bizatugora naho ubwo itinda gato ngiye kukwereka ko ngiye kubigenza ko nahise mwandikira ibarwa ndanayitwarira ndagenda njyayo abasengera ibarwa ayimuhe musezera maze kuyimuha. Arambwira ati ibi ni ibyo ukoze ninde ko nabitekereje se ubikoreye iki ntiwe ya byitorero nabiretse nabivuyeho byo gukorana nawe nabiretse ati se ngiye itorero waryangiye iki ese ubikoreye iki nubwo ni impamvu zanjye nabikoze byarangiye. Umugabo turatandukana tumaze gutandukana nsigara dusenga ariko niyo njye guhagaruka ubwo hashize iminsi wa mugabo aho yasengeraga hose baramwirukanye umugore baratandukanye binibaye nabi ubu na n'ubu sinzi ngo wabahe ndetse rimwe twize guhurira Bugande ku musozi wa Bugande nagiye gusenga twize guhura nawe mbona yarabaye nabi bya binagiye mubona ko mbona yaragiye aba nabi turahura ukorera Imana uvanga n'ibyaha n'ibibi n'ibyaha numva ngewe ndavanga iyo ukorera Imana uvanga ni cyaha kindi kigeretse ku kindi ni gena yo nkura kugira abantu ni kurera Imana neza Imana ikukiza umwaku n'umwate ikumwakura kuko nibita kumwakuye utayikoye neza uzapfana umwate ufana umwaku imyaka ya karandezi wanyu zizakokama sikugendeho ariko niyo ukora Imana neza imyaka ikuvaho. Haleluya, amina amina. Umwate ukavaho ukambara inkweto. Haleluya, akubabwire ngo iki genda shaka kubwira abantu bitwara nabi bagenda nabi mu by'Imana bagarukiraho batangire kugenda neza Imana bayitware neza bagende neza niba batagenze neza ni ukuri kose nibyo bakuba kubona umuntu ngo yarasengaga Imana harimo arandavura harimo arakora amarerwa kandi yari umukozi w'Imana yari umuntu wasengaga Imana Imana yitarakwandika agira ngo burya ni byiza bajya baca umugani ngo haleluya mwana nakacagira ngo ijuru riri hafi. Amina, Imana yitarakwani kugira ngo ugira ngo ni mwene wanyu nago Imana ari murumuna wawe nago ari so wanyu nago ari nyoko wanyu Imana yimaze kurambirwa ibyaha iguta ku karubanda irakujugunya rwose niwe mvusa azasanga abantu benshi nipantara atakiyigira kusanga yabaye nabi. Haleluya, ariko ndashima Imana ko Imana yangiriye neza abantu b'Imana bya bindi za ntambara nahuraga nazo izo zararangiye si ntazo nkihura nazo n'ubu ngubu y'Imana mbwiye muri ADPR. Haleluya, ngo subira muri iwe umuti murandye sinjye kubabeshya tukora gusa umu ADPR azambabare. Haleluya, ambabare umu ADPR ambabarire kumva bivuga ndiye nahuye n'ibikomere narakomeretse. Haleluya, narakomeretse aho umuntu umukecuru ariko urabizi umuntu umutecu kukubwira ngo ngurifuza umwana w'uruhinja. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, nge nakomeretse ibikomere nahuye nabyo muri yatorero
narakomeretse narahangayitse ariko ubu nararuhutse turimo dusoza wenda ubu ngubu uri gukora gute ubu ngubu itorero barari itorero nyine ryageziye bararikinga kuko naho twasengeraga ahantu heza twasengeraga ahantu hatari gukora twa twakodeshaga ariko nyuma yaho imana none iza kungirira neza isa kunzanira abandi baterankunga bamfasha baramfasha ubu ngubu n'ubu itorero rinda kubako ariko icyo ushaka kubabwira imana ni nziza ubu nararuhutse turiro turasenga kubera iyi korona yaje byo gusenga byabaye bihagaze mubizi se byabaye bihagaze ariko n'ubu ngubu mbabwiza ukuri mbabwiza ukuri n'ubu ngubu yo ntekereza ko njye gusengera aho kugira ngo mvuge ngo njye muri ADEPR njye gusengayo njye mu cyumba cyanjye njye mu cyumba cyanjye mu nzu yanjye nkasenga ariko ntabwo nasubira umva oya oya rwose imana irabizi izi gikomeye nakomeretse izi umuruho naharuhiye narize amarira menshi ariko uzi umuntu umuntu umwe yarambwiye ngo haleluya ngo wabonye uko interahamwe zisha abatutsi ngo nawe niko nzakwica haleluya ariko nukuri kose mbabwiza ukuri ndamureba ndamubwira ngo ntabwo imana izakumpa kuko naguza nyishimana ntabwo imana izemera kunyica ariko ubu ndiho turahura tukaganira tugaseka kuko za ntambara ntabwo nkizifite haleluya yesu ashimwe cyane icyo cyo mbabwira ngo nari mfite iranga nari mfite rikomeye cyane irandirimbo yaramfashaga we narwanye intambara nziza yo kwizera nari nzi kibitsanyo nabikijwe hasigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo iryo data yansezeranije haleluya ntabwo tuzongera kubabanya imibabaro imibabaro izaba yarangiye ntabwo tuzongera kubabanya imibabaro kuko imibabaro izaba yarangiye haleluya.